Ibi byabaye ahagana saa tatu n'igice bikira saa yine mu mujyi wa Kigali, ubwo uyu mumotari Nzayisenga Emmanuel usanzwe akora akazi ko gutwara abagenzi mu mujyi wa Kigali kuri moto, yafashe umwanzuro wo kunywa ibinini by'imbeba ngo yiyambure ubuzima, ngo intandaro z'ibi zikaba zaziturutse ku kuba abapolisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda abazwi nka traffic police bari bamuhagaritse, bagasanga ngo Mubaziye ari bwo igitangira gukoreshwa, bakavuga ko ngo yicanye ari uko bagezeho, ibyatumye bamuhanisha amande y'ibihumbi icumi, ntiyabasha kubyakira afata umwanzuro wo kunywa ibinini by'imbeba. We ikibazo yagize nibwo yari akiva mu rugo, noneho urabona hari epfo kuri dodani, ibyo ngo yari agishyiraho umugenzi wa mbere akimushyiraho, urabona mashini nk'umuntu ahita ayishyiraho, noneho umupolisi ngo ahita amwandikira ngo acometse mashini ngo ari uko amubonye. Ibi byatumye tunyarukiraho ibi byabereye tukimara kubimenya, bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto twahasanze mu ijwi ryabo nabo bavuga ko ngo polisi wajujubya ngo n'utari wiyahura aziyahura. Namusanze hano nanjye nari mpaciye nsanga ni gutyo yanyweye ngo ibinini by'imbeba, hari hariho imbeba ku gashashi yari afite gutyo ariko ngo yawunyweye. Yabigenda na gaso yaravuye kubigura Nyabugogo, azamuka ageze hano ahita yikubita hasi abifite. Numvise ko kubera amande bamwandikiye yahisemo kwiyahura. Icya mbere cyo moto niba itunze umuntu, hari igihe rero abona nta ndi mahitamo agahitamo kwiyahura, kuko niba umuntu afite moto itunze umuryango kandi umuntu aza buri munsi aje guhaha moto bakayifata bakayijyana, ubwo se wajya imbere y'abana babwira ngo moto bayijyana? Ni ikibazo kubona umumotari ashobora kugura moto ikarinda isaza atayikuyeho indi n'ipantaro kuyigura nabyo aba ari ikibazo. N'abandi baziyahura ntabwo ari we wenyine gusa, n'abandi benshi bazabiyahura. Twahise tunyarukira ku bitaro bya Kuruwa Numu ahazwi nko kwa Masera muri uyu murenge wa Kimisagara, aho uyu mumotari yari arwariye dusanga abaganga bari kumwitaho. Tuvugana na Havugimana Innocent, umuganga ukora ku bitaro bya Kuruwa Numu wari uri kumwitaho, nawe ashimangira ko abamuzanye bavugaga ko yanyweye ibinini by'imbeba ngo ariko kuri ubu atangiye kugenda atora kuka. Twamwakiriye ameze nabi kuko ntabwo yavugaga, ariko mu rwego rwo gukomeza kumwitaho abantu bamuzanye batubwiraga ko yanyoye ibinini by'imbeba, ariko ntabwo twabyemeza kubera ko twe icyo twakoze cya mbere ni ukumuha ubuvuzi bw'ibanze kandi turabona biza kumera neza. Muteteri umugore wa Nzayisenga Emmanuel babyaranye abana babiri mu kiniga n'agahinda kenshi amarira azenga mu maso, yabanje kutwereka ubutumwa bugufi yari yabanje kwandikirwa n'umugabo we, aho buno butumwa BTN ifitiye kopi bwagiraga buti: Sheri, urabizi ko nta kibazo na kimwe twari dufitanye, ariko kubw'agahinda mfite ndarambiwe kuba nkora ariko nkanabura ayo kwishyura inzu kubera polisi. Sha, ubuzima bwo ku isi burananiye pe, ihangane uze ku kidirishya ufate moto. Ikinteye kwiyahura ni agahinda gakabije mfite kuko sinshoboye kubaho nkorera polisi, n'abana banjye ntabahagije. Uribuka konterivasiyo y'ibihumbi 70 nzira koza moto, ngaho n'ibindi byose uzi, ihangane bye. Muteteri yihanganye atubwira intimba iri ku mutima we nuko yakiriye iyi mesaje ikimara kuza muri telefone ye ngendanwa. Moto iri hari aho bamwandikiye ari, nasanze arembye cyane bamuha amata iminwa akayifatanya amata yanze kugenda, ninginga abantu baramunterura muzana hano bamukorera ubutabazi aribwo tubona ari kugenda azanzamuka. Abapolisi bari bakiri aho se? Ntabwo bari bahari, bo bahise baguma mu kazi kabo. Ihangane wirira, umarenge kingana iki mubana? Tumaranye imyaka 9. Ubwo twakubukaga kuri ibi bitaro bya Kuruwa Numu hari hakirimo gushakishwa ibyangombwa bya Manweri kugira ngo abe yabasha gukorerwa transferi, nk'uko uyu muganga nawe ubwe yabitangazaga ko uyu murwayi bagomba kumwohereza ku bitaro by'akarere ka Nyarugenge
agakomeza kwitabwaho kugira ngo abone ko yagaruka mu buzima. Ariko mu rwego rwo gukomeza kumwitaho twamuhamagariye ambulance y'ibitaro bya Nyarugenge iribuze kumutwara. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Uyu mubyeyi wizeye Variete aravuga ko hashize imyaka igera kuri 6 abuzwe umutekano n'umuturanyi we witwa havuga Imana Auguste. Uyu havuga Imana Auguste ngakaba yarahoze ari umukuru w'umudugudu wa Mubuga batuyemo, ariko ngo bakaba atakiriwe. Aba bombi rero ngo baje kugenda bagirana amakimbirane kugeza n'ubwo uyu havuga Imana Auguste ahigira uyu mubyeyi ko azamwica. Ubwo twaganiraga n'uyu mubyeyi tumusanze ahatuye, yatubwiye imvo n'imvano y'amakimbirane ndetse n'umutekano muke aterwa n'umuturanyi we. Ikibazo mfite ni ikibazo cy'umutekano muke umaze imyaka 6. Nkigera hano uru rugo ntabwo rwari ruzitiye, aha hose nyine hari ahantu h'umuntu umwe aza kuhagurisha n'abantu bose. Noneho nyuma yaho naje kuhasanga umukuru w'umudugudu witwa Havugimana Auguste. Havugimana Auguste twari tubanye neza, hanyuma nza kuzitira, umugabo wanjye yaje kuzitira. Amaze kuzitira induru itangira kuvuga, atangira kujya atera amabuye hano. Twajya kurega akavuga ngo nitwe twitera amabuye, bigeza naho avuga ko ndi umusazi. Ndatangira ndahohoterwa koko, nahura nawe mu nzira akankubita inkoni aho narigenda yigendanye, mbaho ngaho batoza akajya ambwira nimugoroba ngo uzajya he, urura rwo wabonye ko duhana imbibi, arurira ntabizi nta muntu n'umwe uri hano, agahita ankubitiruye agahita nshira mu mutwe ndimo kwasura ukwe ngira ngo nshyire mu ziko. Jyewe hari n'igihe nicara nkashaka kwiyahura, reba kari agahinda gasaze bapfuka karimo bacutse ku icumu nanjye nkarimo. Kubera uburyo uyu mubyeyi avuga ko ahangayikishijwe bikomeye n'umutekano we, arasaba inzego zo hejuru guhagurukira iki kibazo kugira ngo zimutabare atarahasiga ubuzima, kuko ngo abone inzego zimwegereye zigenda biguru intege mu gukemura iki kibazo. Icyo nsaba uwo nisabira wenyine ntarageraho uyu munsi ndi gushakisha ni Perezida wa Repubulika niwe wakemura iki kibazo, kuko nagiye muri Minaroke ikihuse, yaba Minisitiri wa Minaroke Gatabazi, yaba Generali Kabarebe, yaba Perezida wa Repubulika, abo bose ntazabura abatuma kugira ngo baze barebe nanone ijisho ry'umunyamakuru ryakwihereye, nabo bazaze barebe ikibazo mfite hano, bazaze barebe ubukene mfite. Ubuse uraba n'ukongwa natya nk'umuntu wakoreye igihugu nabura kubona arateye imbere? Umunyamakuru yashatse kumenya icyo havuga Imana Auguste avuga ku batungwa gatukino uyu mubyeyi kamuhungabanyiriza umutekano, maze umunyamakuru ageze kwa havuga Imana Auguste avuga ko adashaka kuvugana n'itangazamakuru, hanyuma umunyamakuru ari kubura arataha. Gusa uyu mugabo yakomeje gukurikirana umunyamakuru aho yajyaga hose kugira ngo yumve icyo avugana n'abaturage. Twaganiriye kandi na bamwe mu baturage bo muri aka gace, maze nabo bemeza ko umutekano w'uyu mubyeyi wizeye Variete ubangamiwe n'umuturanyi we, kuko ngo bahora bamwumva atabaza. Hagati aho nabo bakaba basaba ubuyobozi kubwakurikirana iki kibazo mu maguru mashya. Ikizi bombi na Auguste bahora barateragurana, n'ejo bundi numvise ngo bari baburanye. Kuva na kera bimaze igihe. Nanyuze hano, ngeze hano nsanga umugabo ahagaze hano kuri aka kujya n'umuhoro, ati njyewe nzatuza mwishe. Uwo ni nde? Uyu mugabo wahangaha yahoze Imana. Simenyaga n'izina ry'umuntu apfa afite igikuyu hano. Nsanga ari gukaraga umuhoro. Abandi hano bari guseka. Ati iki? Ati njye ndagutema nutava ahangaha nzasigwa nkwishe. Inzego z'ubuyobozi njyewe iyo mbirebye, twese tugira ikibazo tukaje mu nzego z'ubuyobozi. Iyo mbirebye nsanga habagamo no kumurangaranwa bamwe, ari nayo mpamvu dusaba izindi nzego zo hejuru wenda atabasha kugeraho ngo zirenganure uyu mumama, kuko ari mu kaga pe. Urumva yuko nawe nta hantu ari, kuza bakamwica ni ako kanya. Ikibazo aragifite, ntabwo yahora atabaza, nta muntu uhora atabaza nta kibazo afite, akwiye gutabarwa rwose. Twashatse kumenya icyo inzego z'ubuyobozi zigiye gukora kuri iki kibazo, maze ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve Gahonzire Randuari, avuga ko iki kibazo bakizi kandi ko inzego z'ubuyobozi zirimo kugikurikirana. Uyu muyobozi kandi akaba yijeje uyu mubyeyi ko umutekano we ntawe ushobora kuwuhungabanya. Ikibazo turakizi kandi n'inzego z'umutekano zirakizi, urumva yuko rero n'ubundi umutekano we ni ngombwa agomba kuwugira, kubera yuko ikibazo cyageze mu buyobozi kirimo kirakurikira kugira ngo turebe ayo makimbirane icyo ashingiyeho. Ariko nayo nubwo icyo kibazo tutaramara kumenya nyirizina icy'ayo makimbirane ashingiyeho,
umutekano n'ubundi nzego z'umutekano zishinzwe umutekano n'akazi kazo kugira ngo zirinde abantu hagira uwo yahohoterwa. Kubera uburyo umubyeyi wizeye Variyete avuga ko ahangayikijwe n'umutekano muke aterwa n'umuturanyi we Habwimana Auguste, uyu mubyeyi aravuga ko ahorana impungenge ku isaha n'isaha ashobora kuzabura ubuzima, aha akaba ari hahera asaba ko yatabarwa bwangu inzego z'ubuyobozi zigahagurukira iki kibazo mu buryo bwihuse. Gaston Nirembere, BTN TV.